bita Irwaniro Imwendo, umurenge ni Irwaniro, akagari ni Mwendo, umudugudu bawita mu Rugerero, ni ahantu hegeranye naho bitaga kera Ruhashya na Rusatira. Navutse ndi imfura, abana twese tugeraho tuza kuba Kigali, ku buryo aho ngaho nanayibuka cyane ngewe rimwe na rimwe gusura bene wacu. Ndabashimiye abakurikirana ibiganiro byose bya Hardcore News na VJ Teacher. Ubu ngubu ukuri kugiye hanze kucyatumye Aimable Karasira alias Professor Niga yiyahura. Ubundi Karasira yari kurekurwa muri tariki 6 z'ukwa 5 2026, ndetse uwo munsi akaba ari wo munsi Karasira yiyahuyeho. Ese ubu ni iki cyatuma yiyahura ku munsi Karasira agiye kurekurwa? Ese byaturutse kuki? Byatewe niki? Mbere yuko tuvuga ku cyatumye yiyahura, reka tuvuge ku bintu kucyo yaba yarazize cyangwa se ku bintu yagiye ahamywa n'inkiko kugira ngo ajye gufungwa. Karasira ajya gufungwa yahamijwe ibyaha bigera mu byaha bitatu, harimo gupfobya jenoside, guha jenoside ishingiro, ndetse no kugaragaza yuko RPF cyangwa se FPR nayo yagize uruhare muri jenoside. Mwibuke neza ku biganiro ajya gatanga ku YouTube channel yiwe, yajyaga avuga yuko ababyeyi biwe nabo ngo baba barishwe n'inkotanyi, ndetse n'ibindi bintu byinshi cyane yajyaga avuga, akavuga yuko ibi ngibi byose ari ukugira ngo baforomate abanyarwanda, ndetse awugejeje ngo kuvuga ukuri ngo birangira ngo abizize. Ibi byose Karasira nibyo yagendaga atambutsa ku mbuga nkoranyambaga ziwe, ndetse no kundi nimero ya YouTube channel igiye itandukanye. Nibuke yuko ajya no mu rukiko yavugaga yuko ababyeyi be uburyo kibagiye bapfuye, ndetse akanagaragaza yuko ibyo ngibyo byose byagiye bikamusigira ibikomere, bikanamutera n'uburwayi bwo mu mutwe bwo kumva nyine gafite agahinda gakabije, ndetse n'ibindi bibazo byinshi ngo yagiye ahura nabyo, ngo no kuba ngo nta muntu ngo n'umwe wamwitagaho ngo bigiye nawe mutera nk'ibyo bibazo. Biza kurangira anasaba yuko atagakwiye kuba arimo arafungirwa muri gereza zisanzwe, yakwiye kujya gufungirwa muri gereza z'abantu bafite ibibazo byo mu mutwe. Iyo byose leta yaragiye ibishyiraho umucyo, ivuga yuko n'ibyo bibazo byose nubwo yari abifite byo mu mutwe yigisha kandi byose akabikorana, bivuze ko ngo ibibazo yari afite bitamubuza gutekereza. Nibwo bamujyanye ajya kumufungira mu igororero rya Nyarugenge. Bamaze kujya mu igororero rya Nyarugenge bamukatira imyaka 5 yuko azaba bari yazamara mu gifungo, ariko ku munsi wo gusohoka wiwe wari ku munsi w'ejo ku itariki 3 z'ukwa 5 2026, biza kurangira uwo munsi wo gutaha nyuma y'imyaka 5 ategereje, biza kurangira ari wo munsi yiyahuyeho. Ku munsi wo kurekurwa igifungo cye cyarangiye kuri tariki 6 z'ukwa 5 2026, yari yakuyemo impuzankano yambara imyenda isanzwe. Iyo myenda aho bavuga yuko yari irimo agapira gasanzwe, ikabutura, ndetse n'inkweto za bodaboda, ngo yaba yarajyanye mu rukiko yambaye. Ibuke ko yagiye mu rukiko yambaye inkweto za bodaboda zidasa. Noneho nyine bituma n'abantu henshi banabyibazaho, ariko ubwo nyine ko yari yabishatse, ndetse ajya no kurekurwa n'ibyo bintu yari yambaye. Icyo gihe arekurwa nibwo yaje kubategereje muri gereza yuko umuryango we cyangwa se bamwe mu miryango cyangwa mu nshuti baza kumutora bamukuye muri gereza. Buriya gereza buriya bifite ahantu habiri, hari ahantu baba bafungiye imfungwa zose bazifungiye, ndetse n'abarekuwe bategereje gutaha baba bategereje. Rero Aimable Karasira yari ategerereje aho abafunguwe baza bahurira n'imiryango yabo baza kubatorera. Icyo gihe nibwo yagiye yaka ibinini by'uburwayi yari asanzwe asanganwe, aho bavuga ko yari afite uburwayi bwo mu mutwe nyine birimo kukuba yarahuye n'ibibazo nyine by'uko nta babyeyi afite, ndetse ko nta muntu n'umwe wamwitagaho. Murabizi neza ibibazo byose bagiye babivuga ahantu hose, ndetse no mu manza byiwe yagiye abishyira imbere cyane, avuga yuko bamuhaye ibyo binini kugira ngo bijye bimufashe, ndetse no hanze aho agiye hanze bijye bimufasha. Ubwo Aimable Karasira aho kugira ngo aze afate ibinini, nibwo yahise afata aho ngo afate imiti yandikiwe na muganga, ku rwego yandikiwe na muganga, nibwo yahise afata imiti myinshi yuzuza urushyi, arangije ararutamira. Ndetse ngo ibindi binini ngo bakaba babimwatse mu ntoki, ngo ibyo ngibyo bya mbere amaze kubitamira, icyo gihe yahise yihutishirizwa kwa muganga, nk'uko ayo makuru tuyakesha CSP Hilary Sengabo, umuyobozi mukuru wa gereza mu Rwanda. Ndetse aho uwo mukuru wa gereza yavuze yuko imyitwarire ya Karasira muri gereza ngo hari imyitwarire imeze nk'ay'abandi bagororwa, ntabwo yajyaga yitwara mu buryo budasanzwe cyangwa se mu buryo ubona butabaho, yenda ngo ubone ko wenda ku buryo avuga ati yenda yarafite nk'ibibazo cyangwa se yabayenje kuba yabivugaho mbere, ngo yenda ko ashobora kuzabikora nk'ibyo cyangwa ibyo tekereza bifite kumwena nk'umuntu ajya gukora nk'ikintu akabanza akakigamba cyangwa akakidoga. Icyo gihe Karasira ngo yarabayeho muri gereza abayeho nk'izindi mfungwa, nta kindi kimenyetso yagaragaza yuko ashobora kuba yakora ibintu nk'ibyo. Gusa mu gihe yaratashye ategereje ko baza kumutora, nibwo bamuhaye ibinini bimufasha kugira ngo abe yakoroherwa indwara yiwe asanganwe
we yo mu mutwe, biza kurangira abifashe abifata ari byinshi arenza doze agenwa na muganga, biza kurangira arabiranye. Ndetse ngo bamaze kumwihutanisha kwa muganga nibwo yagiye agwa mu bitaro bikuru, aho bari babanje kumujyana muri klinike yo muri gereza. Ndetse umukuru wa gereza akaba yaje ahamya neza yuko Karasira yapfuye azize imiti myinshi yafashe irenze urugero. Uwo muyobozi bakaba bamwita CSP Hilary Sengabo. Ndabashimiye mu gukurikirana ibiganiro bya Hardcore News. Giye mwumva, nitwa VG Teacher. Murakoze, sawa, bye bye. Wibuke gukora subscribe, ni ingenzi cyane kugira ngo ibiganiro nk'ingibi bijye bikugeraho 5 kuri 5.